The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. Uyu munsi ngiye kubacira umugani mwiza cyane, umugani wa Joriji Baneti. Kera habayeho umwana w'ikizeze akitwa Joriji Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka azipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamirira ati: "Yo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe." Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni, agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi atazibuzega. Arashaka, arashaka, aho mugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze aho nk'aho yagatashye, aribwira ati: "Mama ndamuzi, arantonganya ndetse arankubita. Reka nshire ubute nzishake, sinamukira." Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge, ashinga mu byatsi, abiha inkongi ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara, niko kumubwira ati: "Wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi? Wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati. Pu, dore ndajya gutyarisha iyi suka cyangwa nayo uyite." Joriji isuka arayibatura, agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko yabigenje bamaze kumutyariza? Umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati, irashishimuka. Oh, no. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse, atera hejuru ati: "Wanjiji we, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe? Wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu, cyo najya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." Joriji agenda ubwo abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti, irakuha iraguca. Noneho nyina amubonye induru ayivaho ati: "Yo bobobobo, wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye wazaga uyikurura inyuma yawe. Ntacyo uzimarira, noneho ndahebye. Cyo nujya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama." Joriji Baneti yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono, ashumika umugozi mu mukondo, agenda ayikurura inyuma. Hogi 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 hogi, igikono nacyo kiramuhima, kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo, nyina amukubise amaso ati: "Shyuu, Joriji we, nibakureke, uri inka mu zindi, nanjye ngo uri inka, ashwi nayo ntuyigejejeho. Nkuye y'amaso, sinzasubira kukwakura, ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe." Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye." Ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda. Ntukababazwe n'uko ngutuka, mbagira ngo uce akenge nk'abandi bana. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha, usigare uncaniye, ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya. Uramenye ntushyiremo menshi, ataza kubishya umufa." Nyina amaze kugenda, Joriji asigara ku nkono, ahutagira umuriro, acucagira amazi make muri ya nkono. Bigeze aho agira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari riteretse ku gisanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba iruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umurangu uratunguye, ahaguruka bwangu, yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucurira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi, asanga yashiriye hasi. Atera hejuru ati: "Ye baba we, noneho mama aranyica!" Aratekereza ati: "Ibyiza ni ukubihisha." Nuko akurengera ku mufuka w'ifu, ayinyanyagiza mu kiziba cya ya divayi. Inkoko yarariraga imwikanze irakokoza. Baneta yumvise, ayibwirana umujinya ati: "Ceceka wa ndondogozi we, uramenye utaza kubibwira mama." Abaye akibivuga, ayitera bigezo umujugujugu w'umuhoro, ayigesa akajosi, iracuranguka. Abonye ayishe, arataka ati: "Ye baba we, noneho amagi azararirwa nande? Reka njye kuyararira mu kigwi cyayo." Nuko Baneti ajya kubunda hejuru y'amagi. Nyina arashyira araza: "Joriji, urihe?" "Ndi hano, mbundikiye amagi kuko nishe ya nkoko." "Wishe ya nkoko? Wayihoye iki?" "Yashakaga kundega kuko nangije ifu." "Wangije ifu ute?" "Ndayisutse mu kiziba cya divayi nari imaze kumena." "Wamennye divayi yose yari mu idebe? Mbega igihu cya nyantango! Mana y'ijuru, noneho tugiye kuzamera dute? Dusigaye iheruheru, dusigaranye amaso yo kurira gusa, dupfuye rubi, rumwe rw'imbwa zitungwa no kugondoza rubanda no kuyoboza amacuti." Nuko nyamugore asohoka arira ahetse amaboko. Joriji Baneti amwoma mu nyuma. Bwari bumaze guhumana. Umuntu yajya kurora undi akabanza gushishoza. Wa mubyeyi abonye ko umuhungu we amukurikiye, aramukomera aturagwa: "He Joriji we, pfa gusiga ushitse urugi wacyo ntaziwe." Nuko Baneti arakimirana n'imuhira, agira rwa rugi ararushikanuza ku muryango, aruterera ku mutwe, akurikira nyina. Undi asubije amaso inyuma, abona Baneti n'urugi ku mutwe, arumirwa ati: "Iri ni ishyano, ndarikika nte? Wakizeze we, ninde ukubwiye gushikuzaho urugi?" Undi ati: "None se si wowe umbwiye ngo ndushike?" Nyina ati: "Sinari nakubwiye ko urukururiraho gusa kugira ngo nibura dusige rwegetse ku muryango? Nuko rero numvise nabi, none se mbigenze nte? Shyu, ni ishyano rimwe ribi ritagira gihanura." Nuko Joriji na nyina barakomeza baragenda. Hashize umwanya, bumva amajwi y'abantu imbere yabo. Nyamugore ubwoba buramutaha, nuko abwira umuhungu we ati: "Turashize, reka twurire igiti, abo wumva ni aba nijoro." Hashize umwanya, Joriji abwira nyina ati: "Mawe, ndakubwe, ndumva ashaka kunyara kandi nsishobora kwihangana." Nyina ati: "Komeze wakirogewe, batatwica." Joriji ati: "Sinabishobora kandi sinagerageje kwihangana kera gake, uruhago rurenda guturika." Biraba uko byakabaye. Agize ngo ararekura inkari zose, ziboneza mu nkono y'ibisambo. Naho bya bindi biti: "Egoko, ngaho rero imvura yagwa." E, irahise uno mwanya, ahari n'intonyanga. Ntacyo bitwaye ariko, ikivuye mu ijuru kikagwa mu nkono kiba ari cyiza. Ibisambo ntibyabyitaho, byikomereza kubarura amafaranga. Ni nacyo cyari kibibabaje, ngo hatagira kizimba ibindi mu migabane. Joriji amaze akanya yongera kongorera nyina ati: "Ntabwo, urugi rurandemereye, ibinya bimaze kuza mu mitsi, ndumva rwenda kuncika." Nyina aramutwama ati: "Rukomeze wakivumewe, bitatugirira nabi." Urugi ruramanuka hejuru no hagati ya bya bisambo ngo pi! Umutima ubihubukamo, bikwira imishwaro, byiruka amasigamana, kibuno mpamaguru, kibuno mpamaguru, bigenda bitarora inyuma. Bimwe biti: "Twakurikiwe," ibindi biti: "Ijuru rigiye kutugwira." Joriji na nyina babonye byirutse, bamanuka ubwo, batangira kuyoragura bya bifaranga, buzuza imifuka, ibindi babitonda ku rugi, bafatanya kurwikorera, basubira imuhira bishimye. Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze. Niba uri umubyeyi, kanda subscribe kuri iyi channel kugira ngo ujye ubona video wereka abana, video nziza zibabereye kandi ziri ku myaka yabo, kuva mu mashuri y'incuke kugeza ku mashuri abanza.